Teta ha sha, ntukazane imishinyiko mwana. Iyi nkuru ni njye nabanje kuyimenya bwa mbere, umwanya wa mbere ni uwanjye. Umwanya ni uwa Gacubi, nimero ya kabiri. Mwari wa nimero ya gatatu. Sha. Wigeze wumva wa mukinnyi bita Mbappe? Yewe we, ndamuzi. Ko numva wiyamira sha, umuziho iki? Uzi ibikorwa akora? Ehehe. Aherutse gukubita fira arayimena. Ye? Kagira Nako bara arayimena. Ingo. Niye kipe se? Ya, mundi reka nkubwire, sibyo? Mpite mukubwiraho wese. Ejo muri APR uzi ibintu yakoze? Yagucengeye abantu batatu, sibyo? Noneho hari ikintu, sibyo? Icyashimishije rero mbaza ngo ni igiki? Ni igiki? Nawe nyikubwira tuturika. Yari ari gukina muri APR, sibyo? Agucengera umuntu, baro barayimwaka umupira, nari ndi kureba imbona nkubona. Akase gutya arakugendera, umutipe umupira barawumwatse, Bagayogo ahita awumwaka, awumwatse abona kuri speed ya danger yagiye aramurandura. Iyo bavuze umurandura nzuzi urawuzi. Yaramuranduye, amukubita amaguru yose aragenda ngo Ngo hwa. Ubwo urumva ibigwi bye byose n'abampira. Noneho wa wundi, hari undi wundi bita ngo niba ari Lamine Yamal. Wese umuzi hiki? Muzi iki? Lamine Yamal ko ari umupeti, twebwe tuba twize gutyo. Ingo. Njye nuko umwumva kuri radio sinza ngakina ye, ubwo wambwiye ikipe akina. Harya ngo ninde? Ni Lamine Yamal. Unkoreye mu nganzo kabisa, uzi ibintu yari akoze? Lamine Yamal akina muri Polisi, uzi ibintu yari akoze muri Polisi? Ni ibiki? Ni urucabana. Papa. Sha, urareba. Sha, uzi ibintu yakoze? Yagucengeye abantu, sibyo? Mbere na mbere bakijya mu kibuga, sibyo? Yahise yahura agutereramo ikintu bita kufura, harya ngo bahita amazi, yarayakase gutya bakubita poto, sibyo? Umutingito mu kibuga ngo Ko numva burya namwumvaga kuri radio burya arenze. Nibajya bavuga Polisi, sibyo, ujye uhita utekereza ko ari Yamal uyigize. Nawe burya uzi amateka y'umupira. Reka njye nashatse rega no kuba Uzi ko ari wa John wa wundi wogagize imipira kuri radio. None se ugira ngo si n'ubundi sindi gushaka kubyiga? N'ubu mbona njye ndi kubyitoza, mba ndi muri Noneho répétition. niwatangira Ubu mba ndi muri répétition. Niwatangira kujya ukora kuri radio sha, uzaza uba urenze pe. Buri mukinnyi n'aho aturuka n'ababyeyi biwe. Ugira ngo hari umunsi siba kuyikoraho? Ah, winera ibitwenge, ubwo se uyikoraho? Yababa we, ese ubwo gukora kuri radiyo ni ibintu birenze? Birarenze nyine. Radiyo n'ubu mu kanya amaze kuyikoraho, nayifunguye shyiramo music. Music, nawe ubwawe uri music. Radiyo noneho wowe ntabwo ujya uyikoraho? Nyikoraho gute? Ndi umunyamakuru. Ye, nese wowe uyifungura utayikozeho? Niba ari ibyo ngibyo nanjye nyikoraho buri gihe. Yego, twavuze iby'amakipe uranyibagiza. Mbwira ibindi nyine. Umva se Jama, uzi yuko tugiye kwipimisha ngo tujye muri batuzamure mu by'amakipe? Habaye iki? Bagiye kudupima ya shuti yawe y'umukobwa, bayipimye bayigezeho basanga irwaye virusi itera sida. Ye baba we, n'ukuntu naraye muri Vugisha ukuri, twaremewe kuzajya mu ijuru. Ntabwo iyo mikino urimo wowe, hano hari umuntu witabye Imana. Utapfe se niwe utajya mu ijuru? Na Reka ubwo wowe ndakubona uri guterera gutya. Nere. Ndakubonamo umupfu. Uri kubona uruhe rwego nateye? Urabona rwose urimo umupfu kuba warabumuriye. Karya inoze. Asha, wenda kukubonamo umurambo, we ntabwo uteze kujya mu ijuru, wowe ubu ngubu uri kumanuka ikuzimu. Ekuzimu, iryo juru se uri kuvuga n'isura itanga ni wowe se? Ni mama wawe se? Wapi? Ni Imana ahubwo. Ariko umuntu nakavuga ukuri ngo akuzire. Ukuzirira iki? Wowe baguhaye akazi ko Wowe gushaka uri mu abajya mu mupfusha, ijuru. wowe uri mu mupfu kandi uzajya kwa Shatani, ndi kukubona uri kumanuka gake. Hari igihe wazasanga ari wowe ugiye ahubwo Satani akakujyana igikoma ngo We niba waraye muriye pore pore, urimo ikuzimu ubu ngubu bari kwandika izina ryawe. Egere mu ijuru ndakubujije. Reka reka, ubwo reka mbe nijungurije amabingo, iyi ntago nabyererana. Ah, komando, kukataje se ubu ngubu ugiye? Ngiye kureba Kaboyi. Kaboyi? Ye, Kaboyi yarapfuye. Turimo turavugana kuri telefone. Aka kanya? Eh, Yarapfuye. eh, ni umuzimu twavuganaga. Nyine ntaho bitaniye. Gute? Ntabwo uzi se yuko cya gisisita kiwe baraye bagisanzemo sida, bagiye kudupima ngo batuzamure mu makipe? Yego. Yaraye amaze kumbwira yuko yarayakiriye. Ubwo urumva rero ni umurambo wigendera. Nibyo se? Tapu, n'ubundi uriya mutipe man yaturushaga gukina, uzi ko ari we kapiteni wa Ntabwo nabyemera. Ngo iki? Subira inyuma mwana, n'ubundi uriya ni umupfu wigendera. Shawa, nteko wishimye, wamenye ibyabaye ma? Ibiki se? Kaboyi yahindutse umurambo. Ntawe ndi kubyumvisha, ntabwo turabona kuri telefone, n'ubundi nari ngiye kureba. Ubu byarangiye. Ntabwo ndi kubyumva. Ntabwo uzi cya cyana cyakinaga muri ya kipe y'abakobwa cy'igishu cya mushuti wiwe? Ndakizi. Ntabwo ntuzi ko bagipimye se bakagisanga na virusi itera sida? Yego, ndabizi, ariko se ibyo bihurira he na Kaboyi? Shasha man, yarayakiriye. Nawe ugira umunwa. Yarakiriye kibije se cyangwa gikaranze? Nyumvira iyi dage, ndagaswe. Ntabwo uzi kurya icyana icyo ari cyo? Haka ibyana by'iyi minsi ra, si ubu nkawe ibyo wabyigishijwe nande mu by'ukuri? Gacube, mumbwirire. Ariko bayija, nawe uri idage shajya usirimuka ujyane n'iterambere. Akashami ahubwo mumanjije, ntabwo ndi kwiyumvisha ukuntu Kaboyi yapfuye kandi nimugoroba twari turi kumwe, n'ubu tumaze kuvugana. Tubare ko ari umurambo se cyangwa? Asa ubwo urumva umuntu waraye uriye kiriya cyana gifite sida y'umuranzuranzuzi, urumva ubwo ngubwo akiri muzima? Ah, baba baba baba, sha nta kundi nyine nagende, sha iruhuko nagira iruhuko ridashira. Ariko uriya muvuna muheto n'ubundi yumvaga mace we twahamaga duhatanira umwanya wa mbere we, yewe wenda nagende nabona wenda nawukukana, nta wundi muntu tuwurwanira. Tata ha, sha ntukazane imishinyiko mwana. Ah, iyi nkuru ni njye nabanje kuyimenya bwa mbere. Umwanya ni uwanjye rero, umwanya wa mbere ni uwanjye. Umwanya ni uwa Gacube, nimero ya kabiri. Ntari wa nimero ya gatatu. Usubirira inyuma sha. Sha, ko mwishimye, cyagenze gute? Kaboyi ni umurambo wigendera. Wigendera. Ni umuzimu se uyu nguyu mbona? Ntabwo se nanjye ko wambwiye ko yapfuye nkaba ndi kubona arimo umurambo? Ah, ariko numvise inkuru. Ngwiki? Iyo nkuru iti iki rero? Cyacyana ngo yarakiriye. Ikihe se? Kimwe Cya rero. kindi dukinana. Muri ya football se? Byose se atari wowe ubunze urugamba? Hoya, Ese tuvuga turi ukuri se? Muba amakuru neza. No mudive. Niba waraye umuriye, njye nakubwiye ko uri umurambo. Mbwira, mbwira. Muba amakuru neza, genda cyafite amashyushyu. Cyaba mu Ntabwo uzi se ko wa mukobwa baraye bamupimye virusi itera sida, wa wundi dukinana, bagiye kutuzamura mu makipe makuru, cyane. bakayimusangamo? Uyu mutipe rero yarayamuriye. Yarayamuriye. Burya. Ntabwo nabyemera. Baba we, burya nta n'inshuti ngira aha. Hi hi hi, bafana banjye, mbanje kubasuhuza. Nimwe murumva ni nyawe, iyi ni YouTube, iyi channel Nyawe Comedy. Mbanje kubashishikariza, nugenda udakoze subscribe, kuko turimo turakora udukomedi, turimo turatwika cyane cyane. Ubu ngubu tugiye kuzajya tubatamo show show, nugenda utabikoze. Cya mbere nanone usharinge ku nshuti zawe, ukande like, muri comment tubwire aho byangiritse tuhakosore. Nicyo mubereyeho, natwe nicyo tubereyeho. Ciao ciao.